Shaka ngaruke ku bakobwa cyane. Rero umukobwa weho uri gukundana n'umusore, niba uzi neza ko umusore mukundana ubona neza neza ataguha umwanya ngo muganire, atakwemera ngo byibura mumare isaha muganira, agahora akubwira ngo ari busy, ngo uretse yiteye mama we, ndakubwiza ukuri, umukobwa aho uri hose, niba unanyumva ntuntuke pe! Gusa ibyo nkubwira uze kubitekerezaho. Niba umuhungu koko afata time akaguhamagara utunota 2 ngo ndahuze, ngo uretse ndaguhamagara mu kanya, nawe uba ubibona mbese. Ariko niba umuhungu atagukunda, ntabwo azigera aguha iminota irenze 5 ngo muvugane, reka reka, ntayo azaguha. Niyo mpamvu rero niba waba uzi neza cyangwa ushaka kumenya neza umukobwa, umuhungu waba agukunda bya nyabyo, aguhoza kuri profile yagupostinga. Ni umuhungu ntagupostinga, umuhungu no kuri FB ntanakwandikira cyangwa se no muri SMS ntakubwira ngo "Hi bae" cyangwa se "Meze bite?" Ese mukobwa, uratekereza iki ku musore w'abandi? Waretse umusore w'abandi akigendera? Abakobwa duhure muri comment.